Umva, uguze ibintu bimbayeho mukanya nta n'amasaha abiri ashize, man, ibintu bimbayeho ni agahomamunwa. Umva, ndasebye, niba biraza kurangira gute, ntago mbizi nyine pe, ubu ntago mbizi. Dore mukanya, man, ntumbaze ukuntu bigenze, nashidutse nagiye gusambana n'uri nyamusore duturanye. Uriya duturanye, reba nyine, urabona ziriya nzu zo mu gipangu cyacu ukuntu ziteye. Reba ruriya ruhande rwo hariho inzu yanjye ni inzu eshatu zifatanye, noneho n'urwo hakurya ni inzu ebyiri zifatanye. Rero wa muryango neza urebana n'uwanjye, urabizi ko abamo umusore wa mutipe muremure ufite ibyanwa ukuntu. Mva mukanya turaryamanye, mukanya mu masaha atatu turaryamanye, urumva? Ariko nyine sha, urebye ukuntu bigenze, ubundi nyine mu mwanya ndabyutse, urumva? Nk'uko bisanzwe nisohorera imyenda hanze njya gufura, urumva? Ariko ubwo nasohotse niyambariye iki? Esuwime yonyine nta na suva irimo, kuko n'ubundi nzi yuko bariya abaturanyi banjye mu migezi nta n'umwe wahabona, mu migezi nta muntu n'umwe wahabona, ya miryango yose uretse njyewe utagira akazi ni njyewe muri kiriya gipangu njyenyine, ariko wikendi baba bahari. Ubwo mu kanya ndagiye nsohoka niyambariye kaka esuwime nkunda kwiyanaguza mu mutwe, urabizi ni kagufi cyane pe, niyo nunamye rwose uri inyuma ikibuno wakibona, ibipipi wabibona, ibintu byose wabibona. Ubwo nsohotse nzi yuko rero bari abaturanyi banjye, nta muntu n'umwe n'uyu n'umwe uhari. Ndasohotse kumbe uriya musore duturanye we ntiyakoze uyu munsi, bamuhaye off mu buryo butunguranye nyine, sinzi ukuntu byamugendekeye, kumbe we yari ahari. Ariko sinari mbizi, cyane ko n'ibirahure bya ziriya nzu zacu zose ni fime pe, ntabwo wareba umuntu urimo mo imbere, waraza akakureba ibyo wigira byose ariko we ntiwamubona. Nuko nagiye rero ndasohotse, nsohokanye imyenda nk'amabase abiri ubundi ntereka hariya, ndatangira ndafura, ndagenda ndahenereka rwose ndafura pe, numvaga nta muntu uri aho ngaho rwose, waba urimo urandeba. Ndafura ndafura, noneho hashize umwanya nibwo nigiriye inama, ndavuga ariko nk'uwagize umuntu winjira mu gipangu bitunguranye agasanga ikibuno cyanitse hanze ntibanseka koko, nibwo nahise mvuga uti kajye kwambara. Ariko ubwo mvuze uti njye kwambara kuko harashize akanya gato mvuye no kuri toilette mvuye kunyara, nahise nsuka utuzi nyine mu ibasi itari irimo ikintu, ndabanza nditawaza pe, ndoga niyogereza ibintu byanjye, urabizi iyo nta pressure ufite urabyoza neza mu mpande zaho mu nguni zaho nyine wose tu ukacyoza neza, nagenda cyoza umva. Ndakaraba neza rwose, mu gihe nari ngirimo kwitawaza nkisutaraye ntarahaguruka, nagiye kumva numva umuntu asohotse inyuma yanjye, mpaguruka niruka mari nyine nanikanze kuko nzi ko nta muntu uhari, urumva urugero kivuga nikanze byatari, mpita mpaguruka nirukanka, noneho kubera igihunga no kwiruka esimereka incike zagwe hasi, mana nasebye undi munsi niba ndaramukiye harya ni iburyo ni ibumoso, kuko nirwanya umwaku. Ubwo nahise mpaguruka nirukanka nsitara mbarara esime biracitse ikose hasi, nibwo nahise mpindukira mu bitabo na maso na wa musore w'icyanwa ari bwasohotse. Ubwo nawe yari afite ibitotsi nyembara ariko igira nk'umuntu ukangutse, aba arambwiye ngo sha ngo mbabarire ni ukuri ngo niba ngukanze ngo ntabwo nzi kuri hano hanze. Ubwo nari yambaye ubusa gusa nkibona ari we, nahise ngaruka inyuma nirukanka ntora kaka esuwime n'ubundi yari yambonye, nahise mubwira sha urankanze, ubwo nza mfashe gutya ku mabere mfashe no ku bintu, nabwira sha uri umwana mubi urankanze, arambwira ngo ni ukuri ngo mbabarire ntabwo nari mbizi yuko uri hano hanze nsohotse nirukanka ntabwo nari nabibonye, urumva? Ariko nitegereje uburyo aje ameze mbona arambeshye, ahubwo yahereye kara nyitegereza kuko yari yambaye ijezi isa umukara ariko
umva yari yashyukwe ibintu bye byari bimeze gutya bihagaze byatari ntabwo uyu mucamara mbeshya ahubwo buriya yandebye kuva kare nunamye ndi gufura yireberayo niyo mpamvu ariko sinabitindaho ariko ngibibona ndebye ukuntu nyine bitumbaraje umupantaro numva nyine ndayagaye tumurinzi ubwo nahise mubwira ati we nta kibazo niba utabishakaga mpita ngenda njya mu cyumba mpita nambara ikabutura ariko ni ku rundi ruhande numva ndasebye pe ndavuga se ubundi bukinira ibigeze hano kuko niyo ngiye hanze ubundi nitwa ko ntikwije mba nambaye robe deni cyangwa se nkenyeye esuwime imwe ndende apana kano kagufiye ubu nasohotse nambaye gutya ntekereza iki mbitekerezaho nabibongera ntekereza ruriya runtu mbonye mu ikabutura ndavuga se uriya mujama afite ibintu bingana gute nyine nabyo mbitekerezaho tu byarwaniye mu mutwe ari byinshi ngo ariko sinabitindaho nyine mpita nambara ndasohoka oya ntunyumve nabi ntago ari ukuvuga ngo umugabo wanjye ngo ntago anyura oya ntago ari ukuvuga yuko atanyura ariko nanone kubwije ukuri uriya mugabo wanjye inshuro nyinshi n'ubundi turyamana sinjya ndangiza pe buri gihe ubundi uriya mugabo wanjye iyo turyamanye byibuze kugira ngo tuzabikore ndangize kereka nko muri wikendi yabuze uti ntari bujye mu kazi akabikora atuje nayo indi minsi yose aba ari muri sheri ndananiwe mu gitondo sheri natinze impangire vuba ngende ya minota ibiri nimugoroba iminota itanu yakabije ariko nko muri wikendi iyo yihanganye agakora 15 atirukanka ndarangiza ariko uretse icyo gihe indi minsi yose umugabo wanjye ni wa muntu turyamana mani tubirangiza numva nkibishaka nyine tu ariko hari umugore nabiganirijeho ukuze arambwira ngo ni ibisanzwe ntago ngo n'ubundi ngo buri uko umugore aryamanye n'umugabo ngo bivuze ngo umugore ararangiza ngo hari abagore benshi batarangiza ariko byibuze rimwe na rimwe ngo bakajya barangiza ngo n'ubundi ngo ntabwo barangiza buri uko baryamanye n'abagabo babo ngo n'uwo mugore nawe niko ameze ndavuga ubwo niko bigenda nyine ngo noneho niba rero ariyo mpamvu nabonye uwo muturanyi wanjye ibintu byahagaze mu ikabutura nkumva ndabishatse ntabwo mbizi nyine tu urumva nyine nawe nimba uhora urya ntuhage uhorana umururumba ngira ngo birumvikane numvaga nyine mfite umururumba ubwo nawe akomeza kwivugisha uti mbabarire ndagukanze ubwo yahise agenda agana kuri tuwarete avuga utari kurusha gusanga nanamubeshyeye numvishe ngiye abahungu ngo bashaka kunyara none ngo zirahagarara ushaka gusanga atanabishakaga ahubwo wenda rwo ashaka kunyara atari yari yari afite ubwo naragarutse ndafura umutipe ajya kuri tuwarete baba we ubwo nyine nahise ngaruka ndafura umutipe nawe nyine aragenda ajya kuri tuwarete birarangiza noneho hashize umwanya nagiye kubona mbona nyine aragarutse avuye kuri tuwarete ubwo nari ndimo ndifurira nyine aragaruka hashize umwanya nyine yagarutse ahita yigira mu nzu ye ajya guteka icyayi noneho urabizi nyine mu kanya imvura yashatse yaguye nyine imvura yashatse kugwa ishatse kugwa mfata amabase amwe n'amwe nyasubiza mu nzu uwo musore ubwo yahise ambwira ngo ese ngo aje tugasangira icyayi ariko ubwo urumva nahinduye imyenda noneho nari nambaye arambwira ngo ese ngo aje tugasangira icyayi kuko numva hakonje kuko n'ubundi nari ngiye kuba nicaye mu nzu ntari gufura nahise mvuga uti nta kibazo reka nzi ariko wibuke ubwo umugabo wanjye ni umumotari ibyo urabizi ubundi iyo imvura iguye umugabo wanjye ari hafi muri karitsiye cyangwa yarazanye nk'umugenzi hafi y'inaha nyine ubundi ahita ataha agahita aza mu rugo
buri gihe iyo mvura iguye umugabo wanjye ahita ataha akaza mu rugo. Ariko ubwo sinzi impamvu ntigeze mbitekereza mvuga uti se ubu imvura yaba igiye kugwa ari hano hafi, sinigeze mbitekereza. Umusore nagiye njyewe cyane ko numvaga nanamuvuga nyine nsa nk'umuntu umufitiye irari pe, sinzi ukuntu numvaga amufitiye ibyiyumviro. Twagiye turasangira tumwe icyayi, yari yakubise akareta aho ngaho hari imigati, turasangira turakinywa, urumva twatangiye kunywa icyayi yicaye mu ntebe yo hakurya, ariko twagiye kukirangiza umusore twegeranye. Nuko aranyegera hashize umwanya nyine atangira kunganiriza ambwira ubusa nyine nk'undi musore wese washyukwe, tubyanga byakunda yari yambonye mu kirahure ndi gufura. Bo akomeza kunganiriza ambwira ubusa ambwira ibintu biterekeye, hajya nkigira nk'aho namwitayeho ariko kwari ukwihagararaho njyewe numva ko uriya musore mufitiye irari, kuko nari nabonye mwana asa nk'ufite ibintu bishobora kuba biryoshye cyangwa ashobora kuba abikora neza kurusha umugabo wanjye. Bo dukomeza kuganira ubusa tugirana ubusa, hashize akanya imvura ngiye kumva numva iriyongereye cyane, kuko nari negetseho numvaga nta kibazo numvaga ntuje. Imvura yaguye ewani irimo imiyaga, umusore ubwo yambwiye ngo ese waje tukaba twiryamiye tukaba dushyushye nyakundi kumve mbe imeze nabi, numve ngo kuko nanjye namushakaga nahise mvuga uti tugende nta kibazo. Turagenda ariko nanjye nkavuga uti ntibiri burangire amahoro, uriya ngo maboko azaguhuya uyabona kikuramukanya, nabibonaga yuko uwo muntu ashobora kurangira turyamanye. Twagiye tujya mu cyumba, tugeze mu buriri turaryama, hashize umwanya umusore numva atangiye kunkarisa, urumva. Ariko mve ngo kubera nyine guhorana umushyuko igihe kinini, mana njye niyo mugabo nako njye niyo mugore mugenzi wanjye ankozaho umwanya munini, numva umubiri wanjye ntazi ukuntu umeze. Ubu rero uriya muturanyi wanjye yankozeho, mana numva nyine sinzi ukuntu umeze pe, numva ibintu bise bitangira guhinduka muri ako kanya. Kandi ubwo kuko nanjye nabishakaga navuze utekane gukomeza kwiraza inyanza nigira nk'aho ntabishaka kandi mbishaka, nahindukiye ubundi ankoraho nanjye mukoraho, umva ankoraho nanjye mukoraho, arankarisa nanjye ndamukarisa. Hashize iminota ibiri umutipe akuramo ya ntuza yari yambaye ya tiningi cya gikabutura yari yambaye ikijezi cy'umukara agikuramo, agikuyemo mukoze no ku bintu numva ibintu bye nyine shani na binini pe kurusha n'iby'aba mugabo wanjye. Bo ndabikariza ndavuga utanga nshobora kuba ndi buryoherwe pe, umugabo ndamukarisa nawe arankarisa, ariko sinakubwira noneho ituru yo mu mvura yebabawe iryoha kubi wa muntu mu mvura, umva biryoha kubi, umve ngo uyu munsi nyine nubwo gusa naje guhura n'inyatsi nkaraburiza ariko byari biryoshye pe. Bo umugabo arankarisa ariko sinakubwira, hashize umwanya abonye ko ari kugenda ankuramo utwenda buke buke, hashize umwanya ankuramo imyenda yose, ankuramo yakabutura nambaye, ankuramo umupira, turavuga uti reka tubikore byose ntiyari yari. Amaze kunyambura nibwo yagize cyayitanza hejuru, yari yabishatse byatari nahise mbibona yuko yari yambonye, kuko hashize umwanya aranambwira ngo ntakubeshye ubundi nkikukubita amaso wunamye hari urimo urafura, nahise numva mvuye mu byanjye ariko nanga guhita mbivugaho cyane ngo umubwire uti wumva ko wambonye wari wambeshye, namwihoreje sinari mbyitayeho, icyari kimbabaje kwari ukubanza gukiranuka n'ubushyuhe nari mfite. Umujama nuko yagiye hejuru, amaje kujya hejuru ewana aratangira arayinkubita arayimpa, noneho agusa mu kubikora numvise nta gitangaje kirimo, ni kimwe n'umugabo wanjye gusa ikintu batandukaniyeho nuko uyu we atinda, kuko mani ya mvura yose yari inzirangira tukibirimo
nicyo kintu bamwe batandukaniyeho, ariko ibindi kubikora ni bimwe yanayishyizemo, numva nta n'ibirenze burya nta n'ubwayo na nini cyane, nyine nta gitanga nta gishya nkubwiye nasanze, uretse ko narangije pe, ntabwo nakubeshye, ariko byari biryoshye no kuko hari mu mvura, navuzaga induru nkasakuza, umva kuko navuga guti n'ubundi ntawanyumva niyo yaba hari, noneho ikindi nari mbizi yuko mu gipangu nta bandi bantu barimo, ubwo urumva rero twabikoze nisanzuye cyane, nisanzura ndakimuha, reka sinakubwira umutipa nkoresha posteri nk'igihumbi turazikora biza kurangira, ndarangiza pe ndavuga uti byibuze ahangaha bise mbona yuko atandukanye n'uriya mugabo wanjye, ariko ubwo mpita mubwira uti reka mpite nsubira mu rugo mpite ngenda umugabo wanjye ataza gutaha akambura, arambwira uti yego genda kandi urakoze, arambwira uti kandi ndaza kugurira agafanta mu kanya urahita ukabona kuri telefone yawe, kuko kiriya gitipe duturanye nacyo ni igikire, ubwo nahise nambara vuba vuba, ubwo noneho nahise mbanza kwambara suve nkubitiraho umupira nsohoka nirukanka ngira ngo ikabutura nyambarire hehe, nibura nyine ngere ku muryango narangije kuyambara kuko nihutaga, kuko navuga guti nshobora gutinda umugabo wanjye agataha, nsohoka nirukanka n'ikabutura mu ntoki nkihenguka muri saro gutya nk'ubu gisohoka muri saro, mbaza ngo nasanze ari nde wicaye muri saro, umugabo wanjye yagiye araza ageze mu rugo asanga nafunze negetseho kandi nta rundi rufunguzo agira, amajije kurubura ararugira ahubwo ntabwo yari yarutwaye, nta rundi rufunguzo yari yagendanye, amajije kurubura nibwo yahise ashaka aho yugama, akinjira muri iyo nzu abonye n'inkweto zanjye ahita avuga uti reka ntegereze ahangaha ndebe ibyo barimo, nawe ntarindi ijambo yigeze avuga yicaye aho muri saro, nkisohoka rero mfite ikabutura mu ntoki nambaye ubusa hasi, namurebye ubwoba buranyica, ubwo nkimubona isoni ziranyica mpita nambara ikabutura, ubwo nshaka ukuntu nyine mbura ukuntu mbwira wa musore wundi ati uretse gusohoka, uwo mwanya nyine kwibaza ukuntu ngiye gusobanurira umugabo wanjye, najya gukora muri wa mutipe asohotse afite esuwime atarangiza no kuyikenyera neza gutya arimo aragenda yikenyera sasa nawe abagezaho, kandi iyo nsohoka nambaye hagiye wenda nari mu mugire umusazi nkamubwira uti wapi nta byabaye nari nugamye gusa, ariko se nari kumubwira ko nugamye mu cyumba n'ubundi byanga byakunda twari bufatwe tu, umugabo mpita mubwira nshiri waje ryari ubuse ntiwanyagiwe, ubwo uwo nawe akimubona yahise amubwira eee bra David, aramubwira uti ni byiza nta kindi kintu bigeze bavugana, ubwo nari nzi ko umugabo wanjye agiye guhita ahaguruka bagafatana bakarwana cyangwa tugatonganiraho, nta kindi kintu umugabo wanjye yavuze yasambwira uti fungura njye mu nzu, ubwo buranyica ndavuga uti noneho ndapfuye, naje ndafungura imvura irimo iranahita ariko ndebye mbona yanyagiwe ari ku buke, mpita mvuga uti byanga byakunda yaje imvura igitangira ahubwo utu ntitwabimenye, ndafungura ninjira mu nzu kuko imvura yari imajije guhita, nsohora imyenda umugabo araza ajya mu cyumba sinzi ibyo yafashemo ahita yongera arisohokera aragenda arambwira uti sawa ugira umunsi mwiza, umugabo aragenda mva nta rindi jambo yambwiye ariko yabibonye, ntago nzi nyine ngo biraza kugenda bita amaherezo, ntago nzi ngo nava mu kazi akora iki, ntago nzi ngo yagiye hehe, umugabo yaje afata ibyo afata arasohoka nta n'irindi jambo yigeze ambwira, nawe urumva yambonye nsohoka mu cyumba nambaye ubusa, abonye umugabo nsohotse inyuma nawe akenyeye eswime yuzuye icyokere umubiri wose kuko yari yatuturikanye yakoze akazi minota mirongo ine ni mike, yari yananiwe yavize icyokere kandi buriya ibintu abantu bavuye gukora ibintu ntiwabayoberwa isoni umwuka baba bafite wabyo, nuko umugabo ahita agenda imvura nayo irahise ndakomeza ndafura, ubwo nyuma ni wa musore yasohotse arambwira uti mani umugabo wari hehe, ndamubwira uti yagiye, uriya mujama yavuze uti ntago ndi burare hano si bagiye kuntera icyuma ndi hano mu nzu ntago ndi buraremo hano kuko umugabo wawe yabimenye yatubonye, ariko reka nkubwire mana nakoze amakosa
nago nzi ngo biri burangire bite. Ubu nanjye ndicaye ntegereje ko umugabo ataha, naza kumva icyo ari bumbwire. Mfite ubwoba, mana si ubwo ubundi ubona bikoreraga iki koko? Ubona bikoreraga iki? Mana ndumva nyine ntatuje, ndumva nanjye naba nshatse nkama njya kwihisha byibuze uyu munsi sindare mu rugo. Uzi nkawubwire imitwe ngiye gukora. Ariko nshya mfite ubwoba we, mfite ubwoba yuko ashobora guhita avuga ngo duhane divorce, ibaza mbwiye ngo duhane divorce najya he? Naba hehe? Cyangwa se nanjye mukwepe ngiye wenda gucumbika ku nshuti zanjye, noneho umugabo naza akambura mpita mwibwirishwa uti nagize ubwoba kuri bunkubite ndagenda, wenda biratuma ngera impuhwe. Basuraka uragaca inyuma n'umugabo wawe ujya ahandi, noneho uzi kugusanga ku muturanyi, bahora bakubitana buri gitondo, bakubitana buri kanya, bahurira kuri toilette. Umva nasebye byatari, icyo kintu nakubwira. Ubusinzi ngo ndabigenza gute nibanyirukana?